Haba iy'umukara n'iy'ikirayi, siko? Y'ikirayi. Haba ikirayi n'umukara, ariko byose nyine bishatse gusa, niko nibaza. Hanyuma ntituragitora. Hanyuma ngiye kuvuga inka y'inzobe, inka ifite imibiri yombi. Ifite imibiri yombi. Inyagituku. Yitukuje aho. Aba ifite imibiri yombi. Muzaze ku ishuri. None ndakuwe. Muraho nshuti zanjye, inshuti za Anike Mutesi TV, ndabaramukije, amahoro y'Imana abane namwe. Ndabakumbuye cyane, hobe hobe, yambi yambi, nari mbakumbuye cyane. Hari hashize iminsi cyane myinshi tutaja ku online cyangwa se tutari kumwe, tutari kuganira, dukorera mu tuntu dutandukanye, ariko atari mu biganiro. Ariko uno munsi wa none naje kugira ngo dutaramane bukeya, tuganire, duseke. Reba ko no muri bino bihe turimo ari ibihe by'imiruho, ibihe by'imibabaro, ibihe by'imibabaro, ibihe by'amastress menshi cyane, ariko twaje kugira ngo tubashe kuvurana amastress. Ndabashimiye abakomeje gukanda kuri subscribe, share na comment. Imana yo mu imigisha myinshi cyane, ubundi imigisha myinshi cyane, ndabakunda cyane cyane. Dushishikariza n'abantu bashaje bareba ibiganiro byacu ariko ntibakande kuri subscribe, mugerageze mudufashe. Nababwiye ko tutabafite ntaho twagira, tutabafite ntaho twa, muri amaboko yacu, muri inkomezi zacu. Ni mwe mudufasha kugira ngo tubashe gutera imbere, turabibashimira by'imvamutima cyane cyane. Uno munsi wa none murabona hano ibumoso bwanje turi kumwe n'ikimama cy'ibiraso byiza, ikimama gisa neza, ikimama gikeye, ikimama kibereye ijisho, murakibona cyane, kiraberewe. Ndi kucyita ikimama kubera ko murabona ko ari umumama rushitse, urumama runini. Ariko kandi ntaramugira icyo muvuzeho, reka tumwegereze, tumuhe ikaze kuri Anike Mutesi TV kugira ngo yisange, yisanzure, kugira ngo abashe kwikoresha akazi. Turaguha ikaze. Ese ko ufite isoni? Ntabwo. Iwacu n'umugira. Ufite isoni. Turakwegereje. Kuko twari tuvuze ngo turamwiyegereje aze atwibwire, yibwire abakunzi bacu, abakunzi ba Anike Mutesi, kugira ngo dukomezanye tuziranye. Karibu. Murakoze cyane. Turishimye cyane dutumira ku channel yacu. Asante cyane. Turabakunda cyane. Natwe turagukunda. Nicyo gituma waje. Ariko n'abataraza nabo turabakunda, turabatumye. Muzoze. Amazina yanjye banyita Mutoni Angelique. Cyangwa Nyabatoni. Umutoni. Wowe ntibageze ibubira ngo urikemo. Ndabizi nimba ngifite kuri manyu. Uzosigarana noneho to. Cyangwa ni Mutoni Angelique. Uri umuki, uri umunyamurenge, twawibwirana ko umunyamurenge, nimba uri umunyarwandakazi, nimba uri umunyarwandakazi. Ndi umunyamurengekazi. Ndi kazi. Uri dubu si kazi, tuvuze kuri dubu kazi. Uzobimbaze mu kiganiro. Nuko bavuze ngo uri dubu kazi, uri umunyamurengekazi. Ndi umunyamurengekazi. Byari bivuze ibyo. Urumva. Ndi umugorora. Umugorora. Mwishwe abanyabyinshi. Iwacu twari dutuye mu Minembwe. Aho bita kwigishigo. Kuwigishigo. Murakoze cyane abantu bo kwigishigo, turabashimiye cyane. Iri iwacu mu Minembwe, akaba ari umugorora, akaba umunyamurenge. Tukiri aho ngaho ko mu Kinyamurenge tuzi ko nyine tugira imico yacu, twisangirije, tuvuge imvugo yacu, nk'uko n'abandi bose nabo bagira imico yabo. Ni imirara ingahe uzi y'abanyamurenge? Urashobora gushikana 20 irashika. Mu busanzwe imirara muri rusange ni ingahe? Tuzi umubare wayo muri commentaire. Abantu bazi imirara y'abanyamurenge umubare wayo babitubwire, muzoba mukoze cyane, nanjye nimubire. Basi vugamwo mikeya uzi nk'icumi cyangwa 10 n'ingahe? 10. Mbere n'ubundi uriwe uri umugabo. Nayo ndi mu kazi umugorora. Wambe umugorora. Umugorora. Umunyabyinshi. Ariko si ukwikunda. Umusinzira. Umutwara. Musiga. Umugenzi. Umunyakarama. Mwumva se? Umuhima. Umusegege. Kera irashize n'umusinga. Umuheto. Abazigaba. N'abajuba. Baba. Abajuba baba. Abajuba. Sibyo ko ari bakaka ariko abajuba baba. Tubwire ko abajuba baba. Nyuma rero turaguhaye ikaze hano kuri channel yacu. Wisange rero wabaye umusangwa hano nk'uko wari wavuze ko uri umusangwa. Twisanzure tuganirize abakunzi bacu, ariko cyane cyane intego ya kino kiganiro. Urabona ko wambaye neza nk'umukongomanikazi kandi uraberewe mama, neza sana. Hanyuma tugiye kuganira ku bijyanye n'imico yacu ikinyamurenge. Tugiye kuzaza umbaza ikibazo kimwe, nimba ari icyo gutsinda, nimba ari icyo kugira gute mu kinyamurenge, numara umaze n'inyigwa nawe uhite gisubiza. Nuko nguko rero twatangiye. Nanjye ndo mu Minembwe, twibwira abakunzi bacu batazi iwacu, niyo iwacu ni mu Minembwe kuri Gitavi, kwesizima ahantu bita ku Munini. Ku Munini. Hanyuma nk'uko babizi nyine ndi umunyakarama cyangwa se batabizi, iwacu ni mu Minembwe. Hama tuvugane rero, ngiye kubaza ikibazo kimwe. Amakara bazaba bayatsinda gute mu kinyamurenge? Amakara? Amapsiri. Danyo. Warusa amapsiri ahubwo niko abacuruje amakara mu kinyamurenge. Amanyarwanda arinzi ko aricyo kintu kiremereye utoshobora kumenya, none ukazajya amapsiri gute? Biragezeho gute? Baza nawe. Reka mbaze. Iyo bagiye kuvuga, iyo umuntu agiye kuvuga nyine kuvuga hano nk'uko tuba tuvuga kudeda. Yega nazi nkubaza uko ugiye kuvuga, dore kera narakivuze ntaragira. Nari nkumvisha icyo ushatse kumbwira, kuvuga bya kudeta wala kusema. None uhise ukivuga. Ubwira uratsinze, nushaka imbaza cyangwa kubaza kera icyo ngicyo kivuyemo, urakivuze wenyine. Iyo bagiye kuvuga barasi uguharura. Ni kuvuga. Iyo umuntu agiye kuvugira basi ngo kanaka yavuze, kanaka yabaze gutya, mesha yabaze ngo. Hanyuma iyo bagiye kuvuga umugabo, umugabo ni umunanza, nawe umuhungu umutabana. Niwe ushikiriza nijeri. Hanyuma ibigori babitsinda gutya, ibigori bisa kwamba, nawe umukubuzo. Umukubuzo umweyo. Umweyo haushangali ni umweyo. Ni kuri nzi ko umweyo ari ijambo abanyarwanda bakoresha. Naya ni umweyo. Hake muri komantere uzoka duhereza mama yawe. Umukubuzo ni umweyo. Kweli jambo ndiba erega kirahaba icyo gutsi oya kirahaba ndakizi umweyo. Batubwire muri komantere niba atari cyo. Aho iyo umuntu agiye kuvuga. Cyatuga cyangwa Imbwa. Aya. Inzu. Hey! Wowe ntakubaza ikintu utazi. Igitambaro bacita Igitindizo. Amatama bayita Amatama. Mashabo bayita gute? Amatuki. Ama? Amatuki. Ikinyamurenge. Cyane rwose, ni Ikinyamurenge. Guys, ntambeshe. Mwandike. Ni mu Kinyamurenge, amatuke ni amatama. Ndabizi ko nawe utari ubizi. Hanyuma ikindi ni jyewe ubaza cyane, ni wowe. Ariko nje hari ikibazo nshaka kubaza Munage, akantu nshaka kuganira. Sibyo? Byako. Yego. Kubera iki abakobwa ba ruguru bakaza bashakwa, bamara gushakwa akagenda yabombotse? Abenshi barabomboka, hanyuma yashika umugabo akamujyana mwa nyirabukwe wiwe, agaturamo, akabyara umwana wa mbere, akabyara uwa kabiri, akabyara uwa gatatu, akagumamo. Wanashaka bakamukuramo, bakamutekesha atabishaka. Kubera iki abo nyine bo bitagihaba? Bari kwitagira. Ni iki cyabaye? Cyabaye, niki cyabaye? Impamvu ni uko ibihe byahindutse, urumva? Icya mbere, ibihe byarahindutse. Icya kabiri, ntituzi biriya nabo iwacu ko bakibikora, kandi no kuri ni mu mahanga. Kandi kuba mu mahanga bidasigura ko tutabana na ba mabukwe, turabana. Ariko kubera ko abiriya barakuraga, nimba nk'uku nguku uri umugore ukiri mutoya, ugashaka, wamara gushaka ugasanga mukeba wawe abana nyokobukwe cyangwa yabayemo, nawe ukumva ko ari ibintu biri simple, ibintu byoroheje, ko ntacyo bitwaye. Ikindi nacyo, abantu ba kera bari bakigira urukundo, nta mayimba bari bagira. Ako kantu. Nta mayimba bari bagira. Ariko umukobwa nyine ashobora, umugore ashobora gukora ubukwe hano ino turi nyina kandi iwacu, yamara gukora ubukwe kera akiri agitegura, akiri mu myiteguro, agatangira amahimba yo kuzobona ukuntu azoba ari nk'uwe wenyine, ukuntu bizogenda, ukuntu azoba yifashe nyine nk'umugore. Muri make bashaka gushakwa bagahita baba Agahita responsable ashikira mu wiwe. Ibintu byose agashikira mu wiwe, akumva ko atobana n'uwundi mugore mu nzu. Niko njewe mzumva, ariko sinzi ko n'abaruguru ariko bakimeze, ariko nibaza ko ariko bameze. Si bose, kubera ko iterambere ryagiye rihaba, ibintu bigenda. Kandi uri mu gusanga aba hano ino i Burundi basi, turaza ushike uze uri mutoya, ugakurira ino. Ugakurira ino, hanyuma ugashakirwa ino, ugasanga byenda umugabo wawe ababyeyi biwe ntibatuye ino. Ariko kandi hari abafite ababyeyi batuye ino, batabana, ariko kandi adashobora kumara gukora ubukwe ngo agende abane na Hari n'utangira akavuga ngo nimba kujya ino ruguru no mu makambi y'ino iwacu, niho zagerayo basanga abageni ba nyirabukwe. Umwana yamara ukwezi, umwana avuga n'umugeni, yamara ukwezi kumwe mu nzu agahita avuga ngo njyewe nshaka guteka. Ariko uko guteka ntibiva cyane mu mwana, bariya bamukikuje, bariya bari iruhande rw'iwe, abaturanyi Nibo bagenda bamubwira. Ngo se ngo kubera iki, ngo inkono zibiri, batangira kunanizanya. Kandi ubwishize mu mutwe ko uriya atari umubyeyi wawe, ari umubyeyi w'umugabo wawe, ntabwo bizapfuye n'umwukumvikana. Ariko mu gihe ukoze ubukwe ukiyumvisa ko ari umubyeyi wawe, muhita mukomezanya, uzi ko uri umwana, wakosa ugakosa nk'umwana, umubyeyi nawe akaba umwana, wakosa nk'umwana, akumva ko ari wa mwana we wakoshe. Ariko n'ibyo ngibyo nyine byagiye bigorana. Wankwebye hanyuma oya, nakubonye wankwebye. Hanyuma ikintu nongeye kwibuka, iyo bagiye gukama hari ikintu baza bahambiriza inka kugira ngo bakame, bahambiriza amabuye amaguru, babohesha amaguru. Si Iyo uguhambira. bagiye gukama. Ni uguhambira, ni ukuboha. Bazaboha. Bazabahambira. Wavuze umugozi bazashwekesha inka. Bazashwekesha inka, umugozi bazashwekesha inka bagiye gukama. Bazahambira inka. Uh, eh? Bawita insobeko. Vuga wawe, ndabizi kubizi, ariko byinshi utabizi. Bawita insobeko. Naho inka yirabura bayita gute? Inka yirabura? Merewe neza nanzize. Sibyo. Inka yirabura bayita gute? Umukara. Vuga nyine wihagaze uko waba ugenda. Umukara. Umukara. Ese si umukara, aba iy'umukara n'ikirayi, siko? Ikirayi. Haba ikirayi n'umukara, ariko byose nyine bishatse gusa, niko nibaza. Hanyuma ntituragitora. Hanyuma ngiye kuvuga inka y'inzobe, inka ifite imibiri yombi. Ifite imibiri yombi. Inyagituku. Yitukuje aho. Aba ifite imibiri yombi. Muzaze ku ishuri. None ndakuwe, ariko mana tuzataha igihe nikigera. Ni ukuri kw'Imana tuzataha. Tuzogenda. Tuzataha. Ibintu si ibyo kandi Birababaje. nubwo tuba duseka ariko birababaje. Birababaje ntabwo. Tuzataha. Birababaje, ntabwo bisekeje, kandi ni ukuri kw'Imana ndababarira. Reka nkubwire. Birababaje kubona umuntu w'umugore nkuyu. Ubananiwe. Umuntu w'umugore nkuyu akavuga ngo hariyo inka y'imibiri yombi, kandi ndabizi ni ukuri ntakwigirisha kuri we ntayihaba kure. Ntayihaba. Ntayinzi. Ntayihaba, ntihaba. Y'imibiri yombi yabo. Y'imibiri yombi. None ifite umweru ikagira n'umukara. Iyo ni imibiri yombi. Ah, iyo ngiyo. Ni urunyonza. Iyo ngiyo bayita inani. Tashitashi muri firizoni. Ni ukuri iyo tuzinge dutahe abantu babaye nabi. None kweri turi ababyeyi, dufite abana baba bakuru. None tuzumva Imana tujye tureka kurenganya abana, tuzobigisha iki? Yego, indero ya hano, idiscipline ya hano tuzoyigisha, tumenya ukuntu umuntu yitwara, ukuntu umuntu aba inyangamugayo n'urupfasoni. Ariko ku bijyanye n'ibintu by'iwacu, bayama abantu bakuru bazi begera abantu bawe, babigishe, bababwire. Ahubwo reka tugaruke kuri ako kantu, tugaruke kuri icyo kintu. Urabona twebwe iwaho ngaho, cyangwa se njyewe narashatswe, mari gushakwa, nza mu muryango harimo nyine abanyamuryango bose, abavandimwe ba data bukwe, ba mabukwe bandi, urumva? Kandi ni umwana wakuriye ino hakuno, hakurya y'Ikivu, siko? Ibipfurero cyangwa ibugari. Cyangwa ibubembe. Eh, aho hose. Ariko kandi mare gukora ubwo bukwe, sinagenda ahantu bahari ndi kumwe n'abakire babanje ngo bazatsinda gutya, bazagira gutya, bakavuga gutya, ntibavuga, bavuga ngo Ibyo byose bijyanye n'ibyo ngibyo. None umuntu ngo uwo murenganya? Ntabwo bamurenganya, ariko kandi natwe tugira ibintu tuza tunegisha. Gute? Urumva, uzorebe, byamaze kubibona kenshi, ntiwubona abe niyo urabona mu wawe, ntiwumvira ngo imyaka umaze wubatse ntabwo uragira basi umaze kwicarana n'umuntu mukuru, basi umutama, umuzehe, urumva? Yaza wewe ugahita ubona nkaho utomwegera ngo umubaze imico. Nta munsi n'umwe, kandi ntumbere, nta munsi n'umwe uricaye iruhande rw'umusaza ube wumubaza imico yawe arugura. Urabona iriya, yego, hari umusaza ushobora, reka mbyite gutinyuka, n'ubwo bitavuga gutinyuka umuntu mukuru, ntabwo icyo kivuga cyane. Ntabwo ushobora kugenda ngo ubone umusaza afite mutinyuka ngo mubaze ngo byagenze uku n'uku, atari umuntu nyine umenyeranye. Ariko singushigikira 100%. Uti kubera iki? Urabona abantu bakuru, abantu ba kera, ndavuga abantu ba kera nibo bategerezwa kwegera abana batoya. Bakabegera, bakabigisha, bakabaganiriza. Urumva, njyewe nza nyibuka mu minsi ishize hari umuntu wambwiye, ndabizi, hari umuntu wambajije, arambaza ngo: "Se mama we," ngo "se ngo uwande?" Ndamubwiye ngo: "Se sobukwe ninde?" N'umugabo karambaza gute none ngo sobukwe ninde? Ndamubwira ngo ni muzehe, aranseka. Urumva, ubwo nguko uwari ubimbajije ninde? Ni umuntu mukuru uzi ko baza batsinda, uzi ko kuvuga uzi si ubukwe bitabaho. Kizira kiziririjwe, urumva? Ariko ambaza iryo jambo, kandi iyo mbivuga yari kuguseka, yari kunseka cyangwa se akabwira n'abandi ngo: "Reba wa mukazana wa naka." Azamuvuga. Azavuga mu izina. None se abantu bakuru batatwegereye ngo batubwire, batwerekere, tuzabimenya dute? Ariko natwe kandi kubegera nabyo ni byiza cyane. Gusa mu kizungu cyangwa se mu gisagara ntawe uzi umenya umukecuru, ntawe uzi umenya umutoya, bo baracanze abantu. Ariko kandi ntaguciye mu ijambo, gusa iryo jambo akenshi Abanyamurenge turarikoresha. Iryo ngiryo, ugahita ubona umuntu mukuru arakubajije ngo sobukwe ninde? Abakubaza atazi ko kizira kumuvuga. Kizira. Aho. Kandi kandi bazi arashobora kukubwira ngo se ngo uruwande, akabona neza gucana. Abazamubaza ngo se sokuru ni? Sokuru ni? Urumva, akakubaza sokuru wawe ukamuvuga, ariko se mu gihe akubaza gutyo utazi ibyo ari byo, uhita umuvuga. Rero abantu bakuru rero baze begera abantu batoya, bababaze, bababwire, babigishe. Natwe nyine batoya tujye dushaka kumenya, tugire ishaka ryo kumenya imico y'iwacu. Cyane. Hanyuma ikindi kibazo, hajya ahantu bakazamanika inkwi? Inkwi. Bayita gute? Ku rusego. Nkaba namwumvishije, sinarivuze ejo bundi ejo. Nawe mbaza ikindi. Tega. Amahembe. Ni amashemezi. Mba nari ngiye Prince usarisha nawe. Nuko ndazuzi. Ngawe mbaza amahembe. Akana Mbaza amahembe. Akana k'inka bakita gute? Ngo gute? Ku izina rya Yesu ndazimya kamera. Inka yabyaye. Oya. Bazahita bita inyamuzeyi. Re ah, uri muraza kuza gute? Iyi nka yabyaye. Bazavuga ngo yagize gute? Uzavuga yagize gute? Yabyaye. Kijya yabyaye. Ako Bazakita yabyaye. Kijya. Kijya yabyaye. Ngo ako yabyaye. Akana kawe. Twashatse. Bakita gute? Ni akanyana cyangwa agatabo ari gatoya. Inka yagize Birababaje. Yabyaye aka icyo igipfuye, baravuga yagize gute? Byarambuye ngo mubaze gusa. Yapfushije. Yapfushije cyangwa Inka yapfushije? Yapfushije. Cyangwa yagumbye? No mu rugo rwo muri salo. Yagumbye n'iyapfushije n'ibindi. Inka yapfushije ari umwana. Ni ukuyiririmbira ndirimbo ya Ben na Chance. Nije wa wundi. Ah, mugende muzabe. Kayiburiza ni iya mbere yayo. Niya mbere. Ni ibyaye rimwe. Mubyaye rimwe. Mwana we. Ayo. Mbwiye. None inka, Inka bataza baragirira imuhira, bazaragirira iriya mu misozi, iriya hakurya, bazita gute? Inka bataza baragirira. Urabona mu rugo iwanyu haba hariho inka baza bakama isi yose, bakahura kuri hasi kuzamenya, bakahura zigataha, bagasubira kandi bakazigarura no kuzitasha. Ni ukuvuga Bakazahura bakazitasha. Ni inka batazazikama, bazagenda Zijya kuragira. zikazikamwa? Zitazazikamwa. Inka bakazijyana zitaza iyo ngiyo. Okay, inka, reba, inka zitaza zikamwa. Urabona mwiza tuba dufite izo gukama, ariko hari inka Izo bataza bakama, batwaye. baza bajana mu biraro iriya, bazazita gute? N'ibimasa. N'uyabaye debedebe. Ajyamuziwe. Ni biki? Bazita bacana neza. Impogazi. Mpogazi. Mpogazi nabo nariho kavuye abanyamurenge. Impogazi. Aho ikindi nacyo. Iyo bavuze iyo umuntu agiye gutora amata baravuga mu Kinyamulenge ubwiye gutora amata. Noneho kandi bivuga mu Gipfurere. Agiye kwa ino. Ni ukuri bakunda babara mu ngoro iyo bagize gutya. Aje bwe mutagiye gutora amata. Nenda bagiye gukora. Iyo uvuze gusa niba zaje gukamisha. Mana we, mana we, kuri mahanga. Niki wobwira abantu batazi ibintu byatunaniye, byatugoye, kandi kubera ico, kubera agahinda yagize n'umubabaro kubera agahinda yagize n'ukuri tugiye kubitegura. Ndabizi ko namwe mutabizi bamwe, tugiye kubitegura nitumara tuze twiga iby'imico hano, nawe tuza dushizeho utuntu n'utundi, ariko kandi na bino by'imico tugiye gukomeza umuco wacu wa Kinyamulenge. Birababaje cyane, biteye agahinda pe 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 pe. None uko ubibonye gute? Komera wihangane mama, bizushira ibihe turimo, ibihe by'agahinda, ibihe by'umubabaro, ibihe byo kubura abacu, ibihe byo kubura igihugu kandi gihari, ariko Imana irahari, iratubona, izatugirira neza, duhoza aya marira yose tuba tureba, amarira yose urabona izayaguhanagura. None nibyo ubwira abantu batita ku bintu, abantu batita ku bintu by'imico yabo, ubabwira iki? Twige Twige umuco, twige umuco. Jewe narababaye cyane. Ari umuntu.